Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Moderi Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga kudoda season na 19 episode ni ya 20, aho turi gukora iyi moderi yacu iriribaya muri kureba hano. Wowe mushyashya rero wofungura isomo bwa mbere bagira ngo nkwereke nibura incamake mu minota nk'ibiri cyangwa se irengaho gatoya, nkwereke bimwe mu bizaragira moderi yacu cyangwa se mu byayiranze. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere banzure biri baturi kudoda niri ngiri twatangiye turi kata. Ndaje nkwereka incamake kugira ngo urusheho kugera usobanukirwa neza akantu ko kandi. Nimba nkubwiye ati wowe dutangiranye byaba byiza ugiye kureba season na 19 episode ya mbere, ukajya muri research aho ngo ukandikamo ngo isomo kwiga kudoda season na 19 episode ya mbere, ugahita ubona episode ya mbere twatangiriyeho. Sasa rero incamake ngizi muri episode ya mbere n'ibyo byagiye biberamo, mbereka uko bafata ibipimo byose muri episode ya mbere, mbereka uko babigabanya gutya ngo urenzaho amakutire ukagabanya gutya. Muri episode ya mbere tujya gushushanya ibi byose, babwira ati bashushanya gutya bagakata gutya, byose muri episode ya mbere. Si ibyo gusa, ibi ni ibipande by'imbere n'iby'inyuma hano nk'uko uri kubireba, wenda sinzi wasanga ari icy'imbere cyangwa ari icy'inyuma, gusa urebye episode ya mbere wabisobanukirwa. Hano ko turi gukata amaboko, ya moderi yacu yo ku maboko, dore ibi byose ni muri episode ya mbere imwe gusa, episode ya mbere. Ni ukuvuga ngo hano urabona ko ari ya moderi yacu yo ku maboko, byose muri episode ya mbere. Tujya mu bintu byo komeka amavizoline, turadubura, byose muri episode ya mbere. Sasa turagura kuri episode ya kabiri kuzamura, dore byagiye biberamo gutunganya moderi, ibi moderi zijya ku ijosi, izi zose wazibonye ku iribaya, dore ibi byose byo gutunganya moderi zo ku maboko. Si ibyo gusa, turakomeza tugatunganya moderi zo ku maboko niza na hano imbere ku ijosi ku iribaya. Ibi byose muri episode zakurikiye inyuma ya episode ya mbere. Nuva episode ya mbere ubundi abaro gukata gusa, ibintu byo gukata no gushushanya bibera muri episode ya mbere, na izindi episode ibi byose no bigenda bibera akantu ko kandi. Rero mwebwe turi kurebana iri somo, dore ibi byose ibi ngibi ntabwo turabibona. Guhera nka hano gukomeza, urabona ko ibisigaye ntabwo ari byinshi. Ubu ni nyuma y'iriya moderi yo ku ijosi tuhita twinjira ku musozo. Ntabwo mvuze ngo episode izakurikira iyo kuri moderi yo ku ijosi ngo izaba episode finale, ariko turimo turasatira ku musozo kandi mbabwira ngo namwe murabibona gusa. Urabona hasigaye iki koko? Hano imbere niho turi gutunganya, hano imbere mu gatuza izi moderi urabona ko hari utuntu kuturiba, turatuyiba niko kwaso. Reba neza akariba kambere kari ku mwanya wa kabiri hasi ho gato, akandi kari aha gatatu uturutse ku ijosi. Rero aka ngaka ndimo ndakora hano mbasubije inyuma gatoya. Ni ukuvuga ngo ndatera kari akariba ku musozo w'izi furonse zacu, ariko umusozo wo hasi. Ni ukuvuga ngo fata zino furonse nagiye nkata, uzitenge ku gipande cy'imbere ku ijosi. Noneho ugenda ureba kuri buri musozo wa furonse bari utera kariba kuri iyi umusozo wo hasi, kuko hari umusozo wo hejuru ku ijosi, uwo ngo ntabwo nawurebye, uwo ngo wapi ntabwo urimo. Ahubwo ndimo ndareba ku musozo wo hasi. Wabonye na kano niga nanga bameze nk'ayikase cyane hariya, ahangaha niho hasi. Dore kuri moderi yacu irabimeze, wayibonye? Dore ni kuriya. Ni ukuvuga ngo hariya ahasigaye handi ni hari hasi. None uriya musozo wundi wa kariya gafuronse ka kabiri karangeretse heho hejuru, nuko oya kariya ka kabiri kari hasi ari nako ka kane. Ndashyira riba hasi gusa, hejuru ndahihorera. Hejuru ntabwo tuyihashira. Ni ukuvuga ngo izi moderi zikorwa mu buryo butandukanye. Wibutse neza moderi nigeze gusobanuraho kuri nerivire cyangwa mu kimwe kubishanja. Moderi ziri ku maboko zimeze nk'ari amariba agiye nyine ahuye ku bishanja, akamera nk'ameze nk'asomanye cyangwa yegeranye. Ntabwo byabaga byegerekeranyije, ahubwo byabaga bitandukanye, ariko nyine mu buryo bwa moderi. Rero aha ngaho ntabwo ari kuri turi bubikore ho, ni ukuvuga ngo ntabwo biri bube byegeranye, ahubwo biraba bigerekeranyije. Urumva ko moderi zigera zihurirana zikenda gusa, ariko ntizisa, ariko zikamera nk'aho zihuriranye. Ni mpamvu rero nkubwira ngo moderi nyinshi akenshi aba ari ugutekereza. Wowe gusa uratekereza ati se aha hantu byakorwa gute, ukagerageza gukora ubushakashatsi ukurikije ubumenyi bwawe, cyangwa se ukagisha inama uwo mukorana, kandi nabwo yakubwiye wenda gatoya akagusobanurira n'ibindi nawe uhita ubyumva vuba. Ahubwo yaterega hariya biragerekeranye ntabwo byegeranye, icyo gihe uhita gusobanukirwa. Kandi ibyo bintu kugira ngo bisobanukirwe mu buryo bukoroheye, ni uko wakiga akantu ko kandi. Ntiwite ngo bino ndabizi, ngo narabibonye, ngo sinongera kubireba. Birebe. Sasa rero hano urabona ya riba yacu, nabwo nka kwa kundi ku maboko nagiye mpita nyihinira nk'imbere kuriya, niko ndibuze kubikora. Ariko kwa kundi imbere naho ngenda nkongera nkagahina, hano imbere ho ntabwo ndibwongere kugahina. We kuraza kubibona. Hari ukuntu najyaga mpinira nk'imbere gutya,
ku kaboko hejuru mwarabibonye, nagera nk'imbere nkongera n'ubundi nkajya guhina. Icyo gihe nyine iyo imbere hagaragara hazagaragara ku bubi urabikora, ariko nk'ahangaha ntabwo hazagaragara ku bubi, kandi hazaba haryamiye n'ubundi ku gipande cy'imbere, bivuze ngo ntabwo ndi bwongere kugahinira mo imbere. Reka mfate igipande cyacu cy'imbere sasa rero, mbaze mfate moderi ya mbere yo hejuru ku ijosi, nyitengaho neza kuriya. Iyo ugiye kuyitengaho ndareshyeye cyari ahagana ku rutugu kuhirya, ntabwo ndi bwite hano ku ijosi. Hano ku ijosi hararenga ku ijosi hakinjira mo imbere. Mbere na mbere reka baze ndeshyeye cyane ku ijosi neza, guturuka hano ku ijosi kugera hari hagati na hagati. Ntware kariya kadodo neza nitonze, baze ngapfundike ngende se n'ugera hari hagati na hagati abiriho ngarukira. Wabibonye niyo nanaharenga nta kintu bitwaye, ariko icya mbere nuko nzaba nateyeho kano kamoderi kacu hano ku ijosi. Wenda reka mpfe kugenda, ariko ntabwo ndi bugere hasi cyane, reka ngarukire hano. N'ubundi aha hose ndaza kuhafuka, ahangaha harenze hagati na hagati, ntabwo hari buze kugaragara. Niyo mpamvu nakubwiye ngo hari nk'amakutiri umuntu aba yarengejeho kugira ngo aze kubona ko hihishamo. Sasa rero urabona ukuntu bimeze. Mbanje bwa mbere gufunga moderi yacu ireshya no ku ijosi. Noneho rero ikintu ngiye kurigezaho cya kabiri, ngiye gufata irariba yacu nyihine, ariko kwa kundi neza ku rutugu ku kaboko nabikoze, ariko itandukaniro ryaho ndabanza hano mfate moderi ya kabiri nyishyiremo hariya munsi. Moderi ya kabiri ndayicengeza munsi y'iya mbere ya kariya ko hejuru maze guteraho. Ndafata kano ka kabiri nkarambikaho hariya hasi yaho, ariko nkazamuriremo, wabonye, ngasunikiremo hejuru gatoya, kandi ngerageze paseri y'izi foronsi iri busigare hejuru n'iri hasi bigerageze bingane, niyo byanasombana ariko ntibikabye cyane. Gusa ino moderi ya kabiri yimere nkaho yinjiyemo, urabona ko ibaye nk'iyinjiyemo kuriya, nibyo nshaka, ariko ukitonda ukareba ziriya paseri. Noneho kano kamoderi kandi kazaza hano ku ruhande kameze nka gutya, urabona ko kari buze kuza gupfuka. Byitegereze neza. Kujya kubikwerekeraho gutya rero birakugora, ariko ngerageza ubyihanganire nyine. Ni ukuvuga ati kano kamoderi kandi karaza karyamire hano gutya, ariko ngerageze iyi moderi yacu nateyeho y'amaforonsi ntize kukarenga. Urabona ko hano hasi imeze nk'aho ihinguka. Reba iriya riba yacu hano hasi arirangirira, ica kuri iriya moderi ndambitseho yo ku rundi ruhande. Rero ndagerageza ntize kuhaca. Ibi byose uraza kubibona, noneho biraza kuza kuba bimeze kuriya. Noneho kano gatambaro kubera ko kataba kagaragara cyane, ndaza kurambikaho ya danteri. Kano gatambaro kamfasha gushyiraho ya danteri, kakanamishira ziriya mpande ziri hariya hano nyine ku musozo w'iyi moderi hagati na hagati. Niyo mpamvu mba nagasizeho, naho ubundi hari umuntu watekereza gusa nakijya ngashyiraho n'ubundi birasa, gusa gutashyiraho danteris. None se utagasizeho iyi moderi yacu y'amaforonsi igahishwa n'iki hano hagati na hagati, kandi ariko kayihisha. Dore ni kuri abiri buze kuba bimeze. Ibintu nizere ko uri kubibona, nizere ko uri kubisobanukirwa. Nakubwiye ngo paseri yo hejuru kuri kariya gatambaro k'agaforonsi ko hejuru gerageza imere nk'aho ingana n'iyo hasi. Wenda niyo byanasombana, kuko iyo hasi yo imere nk'aho yinjiyemo imbere gatoya, ariko basi ntukabye bigaragare nk'aho nyine bingana. Niyo byanasombana, ariko nyine bisombana akantu katagaragara cyangwa se katateza ikibazo. Dore moderi yacu yaza kuba imeze kuriya, wabibonye. Mbabwira ngo ibyiza biracyaza, gahoro gahoro nirwo rugendo. Kandi rega ntago hagarara, kubera ko moderi zihari nyinshi zo kwiga. Hari ibindi bintu nshaka ko twiga bigiye bitandukanye, tugomba kugira vuba tukiga n'ibindi, cyane cyane ko ikote ryacu ntago rirarangira. Inkunga zanyu zarabuze, sinzi impamvu mutari kubyitaho, kandi rirasamo dukeneye ko rirangira. Gusa nyine nababwiye ko maze iminsi ndimo ndatunganya mashini itari imeze neza, rero muri hangana ikote naryo ndashaka ko turikomeza, turi ko twarisoza. Hano rero nyuma yo kurambikaho kariya, reka kisha akantu kakagwa, mbona ahantu iriya moderi ndambitse ahantu iri buze kubigarukira. Dore ni hariya, kugira ngo bitaza kwitengura bikancanga. Rero niyo mpamvu sizakagwa hariya hasi, kugira ngo menye neza iriya moderi yo hasi iri buze kugarukira, kuko hari ukuntu njya gufunga yo hejuru, iyo hasi ikitengura simbimenye, bitewe nuko iyo hasi buriya kugira ngo irambikeho kuriya ngendera kuri kariya ko kuri uriya ruhande rundi mba nakuyeho, karankuyeho mu kanya. Kariya kari karuna kubwira ati tugashyiraho kugira ngo duhishe moderi yacu hagati na hagati. Icyitonderwa hano, hari ukuntu nyine amakutiri aba yabaye manini, kuri umuntu aba yateyeho kariya kariba. Nimba riba yawe wafashemo kutire nini, gerageza uyigabanyeho, kuko kutire niba nini ntabwo riba uri buze kuyihengekiramo ngo bikonde. Riba buriya ntabwo iba ari nini cyane.
noneho rero nimba muzi ko nabikoze ku kaboko hejuru, dushyiraho ya sentire ku kaboko hejuru ku rutugu. Ahangaha nakubwiye ngo ndongera mbihine kwa kundi nagiye mbikora hariya hejuru ku rutugu. Gusa icyitonderwa ntabwo ndi bujye nk'imbere ngo naho nongere njye kuhahina, hoya, kuko n'ubundi harihishe ntabwo hazagaragara. Impamvu ku kaboko nongeye kuhahina ni uko hariya ku kaboko n'ubundi harongera hakagaragara imbere ku bubi. Uhindurije iribaya wahabona, ariko ahangaha ntabwo uzahabona. Bivuze ngo ngiye ndita ku guhina iriya riba gusa, imbere nigeramo nyirambure. Hari ukuntu hari imbere riba iba yihinnye kuko ariko ibikoze, ariko njye ndayirambura kugira ngo urudodo ruze kuza kuyifata. None nimara kuyibikora kuriya mutekesha nk'urudodo, nta bindi ni biriya. Urudodo ni hahandi n'ubundi hagati ya riba na foronse zacu ku gice cyo hejuru niho urudodo rugiye kwihisha. Hagati ya riba na n'izi foronse zo ku gice cyo hejuru, hari izi foronse zo hasi zo kuri moderi yo hasi n'izo hejuru. Navuze izo hejuru n'iriya riba, hagati na hagati niho ngiye guhisha muri wa rudodo. Ntabwo urudodo wemerewe kurikoza kuri riba, ntabwo byemewe. Ibyo bintu ntabwo bigezweho, nta nubwo ibyo bintu byaba bisa neza. Kereka ari moderi nyine igaragaza indodo washatse gukora, nawe ubundi urudodo ugomba kuruhisha. Wabibonye? Dore ni kuriya nta bindi. Kandi iyi moderi yacu ukamenya neza ko igera kuri yangwa. Mwibuka neza ko mu kanya nsezeho ikimenyetso cy'ingwa nkavuga ngo iriya ngwa niyo iri buze kumfasha gutenga iriya moderi yo hasi. Wabonye? Nkabaza nkareba iriya moderi yo hasi ko igera kuri yangwa neza, noneho nkagenda mfata iriya riba hariya nyihiniramo imbere, nabwo yageramo imbere nkamenya neza ko irambuyemo kugira ngo urudodo ruze kuyifata. Kuko hari abantu bakata akariba gatoya, iyo bagiye gukoresha akariba k'igitenge wenda bagakata umubare muto, wagahiniramo imbere urudodo ntirugafate. Icyo gihe nyine urudodo hari igihe utahita ubibona, ariko wamara gusoza umwenda wasoje uri muri mode y'uko wawurangije cyangwa nyirawo yipimye. Biriya bintu bikunda kubaho cyane cyane nyiraryo ari kwipima nk'iribaya, kwa kundi riba riri kwigira iribaya riri kwirega mbega ukuntu, cyangwa se riri kwikurura, ukabona za moderi zatangiye gusosorokamo wagiye ukora, ukabona zatangiye kwihambura. Kandi cyane cyane bibera kuri iriya riba, kwa kundi uba wayiteye nabi ntuyiramburire nk'imbere urudodo ntiruyifate, cyangwa se rwanayifata ntiruyifate neza, kuko wenda nimba ari riba y'igitenge wakase ngufiya, hakagiraho urudodo ruyifata ahandi ntiruyifate, noneho wakambara ukabona bitangiye kuvamo. Cyane cyane bino bintu bikunda kubera ku maboko y'iribaya ry'amanerivire cyangwa ibishanje. Bikunda kuvamo iyo utashyizemo urudodo rukomeye neza, iyo utashizemo akariba ngo ugafatire paseri kugira ngo urudodo ruze kuyifata, bikunda kwivanamo. Umukiriya akambara iribaya nk'iminsi nk'ibiri, kwa kundi amaboko aba yegereye ameze nk'amuhambiriye. Wabonye? Dore ni kuriya mbanje kubikoramo kugira ngo nkwereke. Wabonye? Dore n'ibiriya nta bindi. Iriya riba niyo mbaza guhindura nk'imbere nkamenya ko akadodo kari kuyifataho. Dore n'ibiriya ndimo nshaka gukora. Sasa rero nyuma y'uko mbikweretse kamite nkomerezaho. Umukiriya yakambara iribaya kabiri akakubwira ati yewe bya bishanje byo ku maboko byarahambutse, ongera ubikore. Nyamara ugasanga ntiho nabifunze neza byavuye ku murongo. Ngayibaze uzumukiriya none uzamukorera iki? Uzongera ubisubiremo, uzongera ikije no ko kubihambura nyine ukabisubiramo. Ndetse ko bankugira inama ntubyumve ubugira nkora iki? Ibyo bintu mvuga ndabizi neza ko hari abantu baba babyirengagiza. Umuntu akabyumva bikarangirira aho ngaho, nyamara yajya kubikora ntabyubahirize, akongera kubitekereza ari uko abonye ko habayeho ikibazo. Kuki ibyo bintu, kuki uzajya ukora ikintu ari uko wahuye n'ikibazo? Ubu simbikubwiye ntiwabyirinda hakiri kare. Moderi yacu iracyakomeje, gusa turimo gusatira ku musozo. Mbo nkomeza kuyibabwira, n'ikoti naryo turi gusatira ku musozo, nubwo bwose ritararangira, ariko ndumva nta episode angahe asigaye. Ntayo, kuko amaboko turimo turayasoza. Mperuka tugiye gukora icyo bita epurete yo gutera mu ntugu ku maboko, tugacomekaho ikora, tugahita dusoza. N'ibipesi byo ni nk'amasegonda. Urumva ko rero nta bisigaye ku ikote, n'ubundi turi gusatira ku musozo. Gusa nyine mu ndimwe ideni mu ndimo, kandi nyine ubundi abantu bakunda kungoboka hano cyane cyane abantu bajya muri groupe buriya baradufasha cyane, kuko kujya muri groupe amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Rero hari ibiba byanze gutungana tukagerageza bigatungana. Kubera iki? Kwa kudushyigikira kwanyu. Ariko rero abantu nyine iyo twiyemeje ikintu mujya mugerageza tucyubahirize, kuko birafasha. Urumva n'abantu baba bagiye muri groupe nabo nyine iyo bubahirije amategeko n'amabwiriza, murabizi ni ukuvuga ngo
aya mategeko n'amabwiriza nakabaye wenda njya kubyaza wenda uwo musaruro ikindi kintu gikomeye hano mu kwiga, ariko rimwe na rimwe nkajya kureba ibitararangiye, ibyadindiye, ibyanze kurangira. Urumva ko hari ibindi mbanisha, hari ibindi mba nanze gukora. Niyo mpamvu rero buri kintu cyose kiba kigomba gukoreshwa icyo cyateganyirijwe, nibyo byiza. Wabonye hano moderi yacu sinyiteyeho mubwira ngo ibi bintu bitandukanye, hari amaboko yo kwiribaya rya nerivire cyangwa ry'ibishanja riba rikoze nka gutya, ariko ugasanga hagati na hagati ho hari uturiba tubiri twegeranye cyangwa se dusomanye. Rero icyo gihe aba ari iyo moderi iri gukora, ariko hano ho biratandukanye. Hagati na hagati harimo akariba kamwe, ndabizi neza ko hari abantu batekereje ngo ni akariba umuntu aba yometsemo gusa, ukakomekamo gusa ibishanja bikaba bituruka hejuru bikagera hasi. Urabona ko ntabwo ari byo. Wabonye none ya moderi yacu n'igitengaho hariya biraza kuba bimeze kuri iki. Bivuze ngo nta kompande naho ngiye kugerageza mfate na riba yacu nyihinire nk'imbere, nigera nk'imbere nabwo nyiramburiremo, kuko hari ukuntu riba yihinnye inshuro zingahe. Iyo uyiguze urabibona. Ni ukuvuga ngo kari agace k'imbere mba ngomba guhita nongera nkakarambura kugira ngo urudodo ngiye gushyiramo ruze kuyifata. None ndambika ino moderi yacu yindi yo ku rundi ruhande igomba gufunga aho iyi moderi yacu ya forose igarukira hano hagati na hagati. Ni ukuvuga ngo najya kuyifunganya ndahera hano haransize akagwa, kubera ko ni ukuvuga ngo ino moderi yindi burambika ku rundi ruhande kano gatambaro kano kandi nakase muri episode ya mbere, niyo nkarambikaho hariya kagomba guhishaho forose zigarukira hano hagati na hagati. Wabonye hariya bishatse kuvuga ngo najya gufunga ino riba ngenda hera hano nsize akagwa, kuko ku rundi ruhande ndamutse mereye imbere yaho nshobora kuza gukenera kuhakata. Ni ukuvuga ngo reka tubonane muri episode ya 21 kuri season ya 19, kandi nkubwira ati ndabakunda cyane. Ikindi umenye neza ko wakoze subscribe. Nimero y'inkunga ngiyaho ngaho, wowe uri hanze y'igihugu ubanze kode yacu guteranya 250, hanyuma ukurikizaho 78439941. Amazina urabona Valence n'irindi zindi kukibona Valence umenye ko ari ibyo. Nubona irindi rirahari, ntago mba nshaka kuriga ntangaza amazina yanjye yose icyarimwe. Nubonamo Valence umenye ko ari ibyo. Nugira ikindi kibazo nyandikiye kuri WhatsApp. Bye bye rero. Kandi wowe uri ahantu wundi utabona uburyo bw'iyo nimero, unyandikiye kuri WhatsApp tureba ubundi buryo baba hari bwinshi bugiye butandukanye, turebe uburyo bwakunda ubwo aribwo bwose, nta kibazo. Bye bye rero, ndabakunda cyane kandi nkubwira ati 21 ntuzayicikwe, moderi yacu iracyakomeje.